Mu murenge wa Ntarabana mu karere ka Rulindo haravuga urupfu rw'umugabo witwa Gasigwa bikekwa ko yishwe n'umugore we bashakanye, aho uyu mugore mu by'ukuri akurikiranyweho icyaha cyo kugira gutya akambura ubuzima umugabo we bari barashakanye. Ni inkuru ibabaje cyane aho abaturage benshi bari kugenda bababazwa n'urupfu rw'uyu mugabo witwa Gasigwa. Uyu ni umugabo abantu bavugaga ko yitonda mu by'ukuri, ariko batunguwe no gusanga yishwe ndetse ajugunywa mu cyobo, aho bamukuyemo yambaye ubusa buri uretse bote zari ziri mu birenge. Uyu mugore bamubajije mu by'ukuri iby'urupfu rw'umugabo we, atangira kwisobanura ariko bigaragara ko mu by'ukuri afite icyo ari guhisha, kubera ko uyu mugore yasobanuye avuga ko umugabo we yabyutse nijoro agiye kureka amazi ntiyagaruka, ariko umugore ntasobanura impamvu atabyutse ngo ajye kureba mu by'ukuri impamvu umugabo atagarutse ngo ajye kureba aho yagiye muri iryo joro. Ahubwo uyu mugore uburyo yisobanuraga avuga ko umugabo yasohotse agiye kureka amazi ntagaruke, ntanavuge ngo reka mbyuke njye kureba umugabo wanjye igitumye atagaruka, ni kimwe mu bintu biri kugaragaza ko uyu mugore afite uruhare mu rupfu rw'umugabo we, kubera ko mu busanzwe n'ubundi uyu mugore yari asanzwe ngo akubita umugabo we ndetse inshuro nyinshi akanamumerera nabi cyane, aho bivuga ko uyu mugore ashobora kuba yagize uruhare mu rupfu rw'umugabo we ndetse yafatanyije n'abagabo basangiraga inzoga mu kabari. Biravugwa ko uyu mugore n'ubundi yacuruzaga akabari mu isantere ya Ntarabana, aho umugabo we yagiraga gutya yajya gufata y'agacupa, umugore agateza ayo mahabara ye y'abagabo basangiraga inzoga gukubita uyu mugabo waje kwitaba Imana. Abaturage bakabihuza n'uburyo ki n'ubundi yari asanzwe amukubita. Hari abajya bavuga ngo abagabo ntibakubitwa, ariko mu murenge wa Ntarabana ho abagabo baratabaza bavuga ko inkoni zibarembeje, mw'abantu mwe ntabwo ibintu byoroshye habe na gatoya. Uyu mugabo rero witwa Gasigwa yabyutse mu masaha ya 6 z'ijoro ngo agiye kureka amazi cyangwa se gutega amazi yo ku mabati nyine y'imvura iri kugwa. Hanyuma uyu mugore niko arimo abivuga ko umugabo yabyutse agiye kureka amazi, ariko abantu bakibaza ngo ni gute umuntu yabyutse agiye kureka amazi saa 6 z'ijoro, umugore akabona umugabo ntagarutse isaha imwe, amasaha 2, amasaha 3, umugore ntabyuke ngo avuga ati reka ndebe umugabo wanjye aho ari, ntanatabaze ngo nibura avuga ati nabuze umuntu, umugore akareka bugacya. Noneho uyu mugore uburyo ki ari kwisobanura, ari kuvuga ko ngo mu gitondo ngo yabyutse ngo agasanga urufunguzo na telefone ngo ku rubaraza rw'inzu, ngo yarangiza ngo akabishyira mu nzu, ngo ubundi ngo akajya gusenga. Abantu batari kugomba, wari ugiye gusenga usenga ibiki? Ubuze umuntu, ubuze umugabo mwashakanye mwari muri kumwe mu buriri bumwe, uramubuza amasaha angana gutyo yose, none ngo wari ugiye gusenga. Abantu bababajwe n'urupfu rw'uyu mugabo ku buryo bukomeye cyane, kubera ko ubusanzwe ngo yari umugabo wagiraga umutima mwiza, umugabo utanduranyaga, n'umugabo mu by'ukuri utari ufite ikibazo na kimwe, haba mu kagari haba mu mudugudu, n'umuntu warinda kimwe mu mico no mu myifatire. Ariko abantu batunguwe n'urupfu rwe, mu by'ukuri abantu benshi cyane bababaye, ndetse abaturage barimo baravuga bati uyu mugore aze gukurikiranwa ndetse hakorwa iperereza ryimbitse, kuko n'ubundi niba ari nawe wamwishe si yamwifashije ari wenyine. Bigakekwa ko abagabo basangiraga nawe inzoga, kubera ko uyu mugore acuruza akabari, ndetse aho bivugwa ko n'ubundi bajyaga bagira gutya rwose bakanamusambanya uyu mugore bagasambana. Bari kuvuga ko mu by'ukuri baba bafashije uyu mugore kugira gutya akica umugabo we, kugira ngo babone uko bamwigarurira mu buryo bwuzuye. Niyo makuru ahari muri uyu murenge wa Ntarabana. Abantu bavuga bati ni gute umugore ajya mu nzu akaryama,
umugabo we yasohotse ngo yagiye kureka amazi, bati ibyo bintu ntibishoboka, ahubwo uyu mugore niwe wagize uruhare mu rupfu rw'umugabo we, ahubwo akurikiranwe. Nagiye mbona abaturage bamwe bagiye batanga ibitekerezo bigiye bitandukanye, harimo n'umuyobozi ushinzwe amakuru mu mudugudu, avuga ati rwose uyu mugore akurikiranwe kuko afite uruhare mu rupfu rw'umugabo we, kuko n'ubushize ngo yigeze anamukubita rwose, yajyaga no mu kabari akabwira abagabo bati rwose nimukubite uyu mugabo mu by'ukuri biravugwa ko n'ubundi yari yaragowe, nta jambo yagiraga, yakubitwaga buri munsi, uyu mugore akamuteza abandi bagabo bakamukubita. Mu by'ukuri ni ibintu bitari byoroshye habe na gatoya. Ngayo nguko rero ibyabaye muri uyu murenge muri izi mpera z'umwaka wa 2025, hakomeje kugenda hagaragara impfu zigiye zitandukanye, harimo bamwe na bamwe bagenda bambura abandi ubuzima kandi barashakanye, ndetse biravugwa ko uru rugo n'ubundi rwari rusanzwemo amakimbirane hato na hato, cyane cyane aturutse ku kuba uyu mugore yanywaga inzoga nk'umuntu ucuruza akabari, ariko kandi nanone akaba yari afite imyitwarire itari myiza yo kuba yari afite abandi bagabo bagendana cyane, binakekwa ko ari nabo nyine bamufashije kwica uyu mugabo. Hanyuma abantu bagerageje kureba ko hari aho yamukuruye ajya kumuta muri icyo cyobo, basanga mu by'ukuri nta hantu na hamwe yaba yamukuruye, bakavuga bati ikigaragara cyo nuko atari kumwiteruza ari wenyine, ahubwo afite abantu bamuteruje hanyuma bakajya kumuta muri icyo cyobo cyari kiri aho ngaho muri urwo rugo rwo kuri uyu mugabo witwaga Gasigwa. Ndetse bamukura muri icyo cyobo, amakuru ahari nuko bamukuyemo nta kintu na kimwe yambaye uretse inkweto za bote basanze ziri mu birenge. Ngayo nguko rero, ubwo reka dutegereze turebe icyo urwego rushinzwe iperereza ruzatangaza ku bijyanye n'urupfu rw'uyu mugabo. Ariko uko biri kose ndatekereza ko uyu mugabo nubwo yamaze kwitaba Imana, ariko umuryango we uhabwe ubutabera bwo kubura umuntu wabo. Mu by'ukuri ni agahinda gakomeye cyane kubura umuntu mu minsi isoza umwaka, yaratangiye kwitegura avuga ati umwaka ndawushoje, ibintu bimeze neza. Ni agahinda gakomeye cyane rero kuri uyu muryango wose, nta kundi byagenda ni ukubihanganisha. Ariko kandi Gasigwa nawe tuvuge ngo Imana imwakire mu bayo. Hanyuma kandi n'abandi bantu bose badukurikiranye batameze neza ku mpamvu z'ibibazo bigiye bitandukanye, abo bose reka tubihanganishe, kandi Imana y'amahoro ibahe ihumure. Abarwaye, abafite ibibazo by'ubukene n'ubushomeri, abafite inzara, ababuze urubyaro, ababuze ubwishyu bw'amazu, n'abandi bafite ibindi bibazo bitandukanye, bose turabazirikanye kugira ngo Imana ibagarukeho, ibintu birusheho kugenda neza cyane. Mwari kumwe na Dani, ntugende udakoze subscribe kuri channel yacu, hanyuma duhurire mu nkuru zacu ziri imbere.